nitwa Niyonkuru Nadine, mugenzi wanjye yitwa Kabageni Diane, tukaba dukora akazi ko gutaka ubukwe mu rurimi rw'amahanga bita decoration. Aka kazi tukamazemo igihe kitari kinini, ariko ibyo dukora ni ntagererano. Nubwo bamaze igihe gito batangiye umwuga wo gutaka abera ubukwe, Kabageni na Niyonkuru bafite amaso abona neza ibyifuzwa n'abageni. Kubitegura no kubitunganya ku gihe ni ihame rituma bakora neza akazi kabo. Akarusho dufite muri decoration ni uko icya mbere twubahiriza amasezerano twagiranye n'abakiriya bacu, ikindi tukubahiriza igihe ubukwe bugatangira, ibintu byose biri kuri gahunda nk'uko mubireba. Kugira ngo imirimo yo gutaka irangire ku gihe, akazi gakorwa kare ndetse n'ijoro ryose iyo bibaye ngombwa, hagamijwe ko ibirori by'ubukwe biba amateka meza n'urwibutso rutazibagirana. Dukorera mu isoko rya Nyarugenge muri etaje ya kabiri mu muryango wa F2 60. Ni karibu, muze tubafate neza.